Haleluya, nongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe bene data aho muri hose. Nkomeje kubifuriza noheli nziza n'umwaka mushya muhire wa 2021. Uyu munsi rero ni ku cyumweru, ndetse nibwira ko kuri kalandariye zacu nicyo cyumweru cya nyuma cy'uku kwezi kwa 12 ndetse n'uyu mwaka wa 2020. Uyu mwaka twahuye n'ibibazo byinshi, ndetse si nk'imiryango gusa, si nk'itorero gusa, si n'igihugu n'isi yose. Icyorezo cyaraganje, cyarategetse, gisubiza byinshi inyuma, ariko haracyari ibyiringiro yuko igiti niyo cyatemwa cyakongera kigashibuka. Ndagira ngo tujye mu ijambo ry'Imana turebe Noheli nk'itangira ritoya. Reka iyi Noheli tubere itangiriro ritoya, reka iyi Noheli itubere itangiriro riduheshe ibyiringiro byo kuzagera kuri byinshi, zo kuzagera ku bihambaye, kandi kuba kiriho ibyiringiro ni byose, kuko Kristo wacu ni muzima. Reka turebe icyanditswe muri Luka ku bice bibiri, murongo waho ni wa 10 kugeza kuri 12, n'amagambo asanzwe avuga ku ivuka rya Yesu. Luka 2 murongo wa 10 kaduhere ku 8 tugeze kuri 12. Muri icyo gihugu harimo abungeri bararaga ku gikumba bahindana kurinda umukumbi wabo. Nuko marayika w'umwami Imana abahagarara iruhande, ubwiza bw'umwami burabagirana bubagota impande zose, bagira ubwoba bwinshi. Marayika arababwira ati, mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose, kuko uyu munsi umukiza abavukiye mu murwa wa Dawidi uzaba Kristo umwami. Iki ni cyo kiri bubabera ikimenyetso, nuko muri busange umwana w'uruhinja yoroshwe imyenda y'impinja aryamishijwe mu muvure w'inka. Amen. Marayika yatunguye abungeri bagira ubwoba, arababwira ati, mwitinya, uyu munsi ndababwira ubutumwa bwiza, uyu munsi ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose. Ivuka rya Yesu ryabaye itangiriro ry'umunezero ku bantu bose batuye isi, yabaye inkuru nziza, ndetse ribitangiriro ry'inkuru nziza ku bari mu burwayi, bari mu bitaro, ryabaye itangiriro ry'inkuru nziza ku bantu bari mu bushomeri uyu munsi, ryabaye itangiriro ry'inkuru nziza ku bantu bafite ibibazo bitandukanye ku isi irembye, ifite ingorane, ku bukene buteye bitejwe n'ibibazo byinshi n'ibyorezo hamwe n'ibindi bihombo bitandukanye. Reka ivuka rya Yesu ribitangiriro ry'umunezero ndetse no gukira ku barwayi. Uyu munsi nta muntu n'umwe watangiye kubaho ari umugabo. Iri tangiriro ritoya turibona kuri buri kimwe cyose. Ubuzima bwacu twese, mu rwego rwawe urimo, mu byubahiro byawe, mu buhangange bwawe, uyu munsi mu bwamamare bwawe, nawe watangiye uru ruhinja rutoya ruvuka rwambaye ubusa, rukarira, bakarurera kurinda ubwo rukuze rukagera aho ngaho. Itangiriro rya buri muntu wese ritangira ari ritoya, ndetse n'imishinga myinshi itangira ari mitoya, itorero ritangira ari ritoya, ndetse buri kimwe cyose gitangira ari gitoya, ariko amaherezo kikunguka. Ndagira ngo nkubwire mu Kristo mwene data, ubu Kristo bwacu dufite dukomora kuri Kristo Yesu nabwo bwatangiye ari butoya, bwatangiriye kuri iri vuka rya Yesu Kristo, butangira bwamamazwa gutya kandi bubwirwa abantu bose. Niyo mpamvu ijambo ryatubwiye ngo marayika yabwiye abungeri ngo arababwira ati, mwitinya, dore ndababwira ubutumwa bwiza bw'umunezero mwinshi uzaba ku bantu bose. Nanjye uyu munsi ndagira ngo mfate umwanya wo kuguhumuriza, ndakubwira ngo witinya, ubwo ukiriho, ubwo ugihumeka, uracyafite ibyiringiro. Hari impamvu nyinshi zo kwishima, hari impamvu nyinshi zo kunezerwa, hari impamvu nyinshi zo gutinyuka. Witinya kubera yuko Uwiteka agufitiye umugambi munini. Wisubire inyuma, kuwiteka afite umugambi ku buzima bwawe. Niwe wasubiye inyuma, vayo, subira mu mwanya wawe wari urimo. Abantu benshi bataye agakiza, abantu benshi bashize Yesu hasi, abenshi bisubiriye mu businzi, abandi bakomereje ubusambanyi bwabo, abandi bakomeje mu ntege nke n'ingeso mbi,
ndagira ngo nkubwire ngo witinya Yesu uwo nguwo tuvuge ivuka rye ntago yakomeje kuba uruhinja itangiriro rye ryari uruhinja ariko uyu munsi ni umwami w'abami uyu munsi ni umutware utwara abatware uyu munsi ni umukiza w'abari ku isi yose ugarutse yagukiza kandi yakwakira ndetse yaguha ubugingo buhoraho kubera yuko nicyo cyamuzanye ku isi ndagira ngo dusome cyanditswe nanone kiri muri Matayo 13 umurongo waho wa 31 haratubwira amagambo meza y'ikuntu igiti gitangira ari akantu gatoya reka dusome ayo magambo Matayo 13:31 tugeze kuri 32 abacira umugani undi mugani w'ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'akabuto ka sinapi umuntu yenze akakabiba mu murima we nako ni gato hanyuma y'imbuto zose nyamara iyo gakuze kaba kanini kakaruta imboga zose kakaba igiti maze inyoni zo mu kirere zikarika ibyari mu mashami yacyo akabuto ka sinapi akana kabuto sindakabona n'amaso yanjye ariko abahanga bavuga yuko kabari gatoya cyane kuruta n'akabuto kishaka kabari gatoya cyane na urumva ishaka ni gato ariko barakahamiriza ngo Yesu abaciriye umugani yarababwiye ati ubwami bwo mu ijuru ibi byose turimo ari ibya Noheli ari iby'ubuzima ari iby'umugisha ari iby'agakiza ibi byose ntabwo ari ikibazo cyo kurya cyangwa kunywa nta nubwo ari ikibazo cya nabuze icyo nambara ibi byose ni ikibazo gikora ku bwami bw'Imana muri rusange ni ikibazo kitareba agatwe kawe konyine ni ikibazo kitareba umuryango wawe wonyine urabona abantu bafite ikibazo cya buri wese gushaka kureba ikibazo cye ku giti cye ashaka kwirebera kwirebaho ubwe ku giti cye jyewe ndi umushomeri jyewe ndashonje jyewe mfite ikibazo ntabwo ari ikibazo cyawe bwite Imana irebera isi yose muri Kristo Yesu irebera ubwami bwo mu ijuru muri Kristo Yesu kandi igashaka ko natu tuza tukajyamo ikatureberamo Kristo yareberwagamo ibyaremwe byose Kristo yareberwagamo abaremwe bose Kristo yareberwagamo abazamwizera bose Kristo yareberwagamo abantu bose uko bazabana n'Imana iteka rero uko tubazo twawe turoroshye budushize ku ruhande kubera yuko Imana ifite uko yadutegekeye ibisubizo byako nta mpamvu yo guhangayika abacira uwo mugani arababwira ati ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'akabuto gato ka sinapi umuntu yenza kakabiba ngira ngo wakurikiye murongo wa 32 ngo niko nako ni gato hanyuma y'imbuto zose nyamara haleluya nyamara iyo kakuze kaba kanini kakaruta imboga zose kakaba igiti maze inyoni zo mu kirere zikaza zikarikamo ibyari mu mashami yako aka kabuto karakura kakaba igiti gikomeye cyane ka kandi kari gato hanyuma ishaka karakura kakaba igiti kandi icyo giti kikagira umumaro uyu munsi ushobora kuba uri mu bibazo uyu munsi ushobora kuba uri mu bukene uyu munsi ushobora kuba uri mu bigeragezo uyu munsi ushobora kuba uri mu bitaro uryamye ari naho urimo kumvira aya magambo tukubwira uyu munsi ushobora kuba uri mu bigeragezo utareba ejo hazaza ureba ukavuga uti sinzi ko buri buke ureba ukavuga uti sinzi ko buri bwire ariko nagira ngo nkubwire ngo nk'uko ijambo ry'Imana rimbwiye ngo ako kabuto kari gato hanyuma y'ibindi byose ariko hanyuma ubwo burwayi ushobora kuba igisubizo ku barwayi bandi bose hanyuma y'ubwo bukene ushobora kuba igisubizo ku bandi bakene hanyuma y'ibyo bigeragezo ushobora kuba igisubizo ku bandi bari mu bigeragezo hanyuma y'ibyo wakunguka kuko nta gitangira rirama cyangwa se rikomeza kuba ritoya mwana yategetse yuko itangira ryose riba rito ariko amaherezo umuntu akunguka reka dukomeze turebe ijambo ry'Imana kubera yuko ntago turakura ngo tugere aho tuvuga ngo bya ararangiye turacyakura mu mwuka turacyakura mu gihagararo turacyakura mu bukungu turacyakura mu bumenyi bwo kumenya Imana turacyakura mu bumenyi bwo kumenya iby'ubwami turacyakura rero dukeneye ijambo ry'Imana dukeneye imbaraga z'Imana dukeneye amavuta y'Imana kugira ngo arusheho kudukuza itangira ryacu ritoya igeragezwa ryacu ritoya hanyuma rizavemo umugisha rizavemo umumaro ku bantu benshi ndagira nkubwire ngo hagati y'itangira
itangira rito ndetse n'amaherezo cyangwa no hanyuma nk'uko Bibiliya yabivuze haba haciyemo ibintu byinshi bitandukanye hacamo ibigeragezo hacamo ibibazo byinshi hacamo ubukene hacamo no kurogwa hacamo no kugera kumva ukongera ukavayo bamwe barapfa bakajya muri koma abandi bakazavayo abandi ntibavayo iryo tangira rito rero hagati y'itangira rito n'amaherezo cyangwa hanyuma hacamo ibintu byinshi biterwa nuko witwaye mwene data kugira ngo Imana ibane nawe hagati y'itangira rito n'aya maherezo cyangwa no hanyuma bisaba ko nawe witwara neza bisaba ko nawe ufata ijambo rikakubera inkingi rikakubera inkoni yo kwicumba rikakubera umutsima uguherekeza ukajya gushiriramo imbaraga rikakubera buri kimwe cyose bisaba ko wegera Kristo akabana nawe akagendana nawe mukagendana muri iryo tangira rito hagati kugeza hanyuma kugira ngo na uzagere kuri wa mumaro Imana yaturemeye imirimo myiza yose Imana yaturemeye kugira ngo tubashe kuyikorera no kuyihesha icyubahiro reka dusome Yobu ku bice byaho 8 umurongo wa 20 umurongo wa 20 kugeza kuri 22 Yobu ku bice 8 Bibiliya irasobanutse kandi itubwira neza amagambo y'ubwenge Yobu 8 murongo waho ni wa 20 Bibiliya iratubwira ngo dore Imana ntizatuma umuntu w'intungane Imana yacishimwe cyane dore Imana ntizata umuntu w'intungane kandi ntizaramira inkozi z'ibibi akanwa ka kawe izakuzuza ibitwenge n'iminwa yawe izabuza impundu abakwanga bazambikwa isoni kandi ihema ry'inkozi z'ibibi ntirizongera kubaho Imana yacishimwe cyane ibi ni bimwe mu bigaragaza imigambi y'Imana ku buzima bwawe ikitekereza kukugirira ibyo yibwira ku buzima bwawe ntagari ibibi namba ahubwo ni byiza ndetse rero ikakubwira ngo ntabwo izigera ita umuntu w'intungane ese uri intungane ese uri inyangamugayo ese ukunda Imana ese wanambye ku Mana ese bimeze bite ubuzima bwawe uyu munsi Imana igushize ku munzani wapima ibiro bingahe Imana ntago izata umuntu w'intungane kandi ntizaramira inkozi z'ibibi uri mu kiye cyiciro rero uri mu ntungane cyangwa se uri mu nkozi z'ibibi ntugashaka Imana ngo uyikoreshe nk'igikoresho ariko yo yagushaka imbere yayo ntikubone hanyuma ngo ushake yuko ikuba hafi ndetse ikomeza kugufasha ndagira ngo ibyo byose uko ijambo ry'Imana rimanuka abari kuritekerezaho kubera yuko bibereye inyungu zawe ubwami bw'Imana si ibiti ubwami bw'Imana si imisozi ubwami bw'Imana ni wowe nanjye ubwami bw'Imana ni ubugingo bwacu nkuko yabibwiye Yobu ni nako natwe yabitubwira ikindi Yobu yari yarafashe ibyemezo bikakaye kandi byiza bimuganisha ku kintu kijyanye n'umwanzuro mwiza reka nongere nsoze wenda hari ngusomere ikindi cyanditswe Yobu bice 27 umurongo wa 5 kugeza ku murongo wa 7 hariya tugeze ku murongo wa 6 Yobu arababwira ngo ntibikabeho yuko nabemerera ngo mvuze bitunganye kugeza ubwo nzapfa sinzikuraho kuba inyangamugayo haleluya kini cyemezo cyayo uyu ni umuhigo wayo amaze kubona Imana amaze kuyegera amaze kuvugana nayo yajyaga yifuza ngo icyama nkayibona tukaburana yangiriye isya yarankokoye yamazeho ibyanjye byose binshiraho Imana ireba umuryango wari waramushizeho umutungo waramushizeho nakambaro karamushizeho asigaye yishimisha urujyo Yobu n'umubiri w'urwaye arutwa n'umuntu wapfuye agapfa asize icyubahiro rero Imana imaze kumwiyereka baraganira aratsindwa Yobu batangira gusubira mu muri gahunda yo kumenya Imana no kwiha umwanya wayo niyo mpamvu yavuze ati kugeza ubwo nzapfa ndetse yavuze ati ntibikabeho yuko navuze ibitunganye ibyo navugaga byaramaranga mutima byari ubikomere gusa ariko maze kumenya ko Imana ibi birimo kandi bigenga byose aravuga ati nanjye rero maze guhiga umuhigo nyuma yo kubona ibyo byose nyuma yo kubona ukuntu Imana iteye nyuma yo kubona ukuntu Imana inkunda aravuga ati kugeza ubwo nzapfa ntabwo nzikuraho kuba inyangamugayo mwene data washira amanga ukavuga mu kanwa kawe ukemezanya n'umutima wawe ukavuga uti kugeza ubwo nzapfa ntabwo nzikuraho kuba inyangamugayo ntabwo nzikuraho
ndetse arakomeza. Murongo wa gatandatu aravuga ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje. Haleluya. Gukiranuka kwanjye ndagukomeje. Ntabwo nzakurekura. Ntabwo umutima wanjye uzagira icyo nshinja nkiriho. Wono muhigo ukomeje ukomeye cyane kandi uri mu imbaraga. Iyo umuntu yatuye igikomeye kandi cyiza, Imana nayo iramushyigikira. Nawe wafashe umwanya, nawe wateye intambwe ukatura ibyiza bihesha Imana icyubahiro, bishyira Imana mu mwanya wayo, bitayisuzuguza, bitayitesha agaciro, ngo urebe ukuntu Imana izakurwanirira, ngo urebe ukuntu Imana izabana nawe kandi izakugirira neza. Yoba baravuga ati gukiranuka kwanjye ndagukomeje. Twabonye ko Imana izafasha umuntu w'intungane. Twabonye ko Imana itazata umuntu w'intungane, izareka intozi z'ibibi, ariko umuntu w'intungane umukiranutsi izamurwanaho. Ndagira ngo nkubwire ngo icyo kikubere tike, icyo kikubere passport, icyo kikubere ikimenyetso. Gukiranuka kwawe bikubere ikimenyetso cy'uko Imana izakurwanirira mu minsi mibi tugiye kujyamo, mu minsi mibi toroshye, mu minsi mibi sirindagiye, mu minsi mibi baguye barindagiye. Reka Imana izakurwanirire bera ko yo uboneho ugukiranuka kwawe. Imana yacu ikugirire neza kandi Imana igufashe ndetse gutabare, niba nawe ufite icyo cyemezo kimeze gutyo, kubera yuko Imana ni byose kandi Imana niyo izagufasha ndetse ikakugirira neza. Reka mbifurize umwaka mushya muhire. Uyu mwaka reka tuwinjiremo turi abakiranutse. Reka twinjire muri 2021 turi abakiranutse. However ma, ubwo nubwo byaba bizaba bimeze nabi, nubwo ibibazo bizaba ari byinshi, nubwo hazaba hari ibigerageza byinshi, ndabona ibigerageza bivana abantu ku rufatiro, ndabona ibigerageza bituma abantu bashira hasi ibyo bamazemo igihe kinini, ndabona abantu barambiwe, ndabona abantu bavuze bati ya Mana irihe, ya yindi yadutabaraga. Ariko ndakubwira ngo niwambuka 2020 ukayambukana gukiranuka, ukayambukana ubunyangamugayo, Imana izagufata, Imana izakuyobora, Imana izakurengera, Imana izakugirira neza, ntago izata umuntu w'intungane. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane kandi Imana yacu ibahe umugisha. Reka dusenge Imana kubw'ijambo ryayo. Wowe aho uri hose wizera Imana, kandi wowe aho uri hose ugarukira Imana, wowe aho uri hose ufuka mubwira Imana ibiri mu mutima, ikiruta byose itike niyo ngiyo gukiranuka kwawe, ubunyangamugayo bwawe, nibwo Imana izagutabariraho kandi n'iki Imana izagukiriza. Mana ndagushimiye kubw'ijambo, ndagushimiye kubarya kubaryumva n'abazaryumva nyuma yaha, kandi Uwiteka Mana uryumva wese, reka amatwi ye aho yongorerwe n'umwuka wera, reka amatwi ye Mwami Imana yacu agwirwe n'imbaraga zawe, amavuta yawe abe kuri bo, uri basobanuriye mu buryo buhambaye, kandi urwaye umukize. Natuye gukira ku bari mu bitaro, natuye gukira ku barwaye corona, natuye gukira ku barwaye uburwayi ubwo ari bwo bwose, abarwaye uburyo butangaje bugoye kumvikana, bazengurutse amavuriro. Imbaraga ziri mu ijambo zibakize mu izina rya Yesu. Igaragaze ku bakene, igaragaze ku baburara, igaragaze ku bambaye ubusa, igaragaze ku bashobewe, igaragaze ku bantu bose. Mana usubiza ibibazo bitandukanye kandi wowe ufite ibisubizo byose. Urakoze kubagendereye, urakoze kubagiriye neza, urakoze kutugiriye ubuntu, urakoze kuzigamya igihugu cyacu, urakoze kuzigamya itorero, urakoze kurwaniriye abera, urakoze kutugiriye neza. Byose ni mu izina rya Yesu Mwami wacu. Amen.